Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abaho umugisha abarinde, Uwiteka abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagiriye neza, Uwiteka usumba byose ushobora byose, umwami nyir'ingabo, umwami nyir'ibihe, abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Twatangiye igice kivuga ku nzozi, twari tuvuye mu gice kivuga ku byerekeye urupfu n'ibivejuru mbere. Ibintu byose bifite aho biva n'aho bihurira, ariko ibi bintu ndagira ngo mbabwire yuko mu buryo buri pedagogique cyangwa mu buryo bw'imyigishirize bifite aho bihuriye na meditation. En fait ubu ngubu turacyari muri meditation, ariko tuyirimo mu buryo bwo gusobanukirwa ce qu'on appelle le fonctionnement du cerveau, donc imikorere y'ubwonko. Mu kumenya urupfu harimo imikorere y'ubwonko, mu kumenya urupfu n'imikorere y'ubwonko harimo kumenya imikorere ya roho yawe, imikorere y'ubugingo bwawe, harimo kumenya imikorere y'umubiri wawe. Mu bijyanye n'inzozi harimo kumenya noneho ya esprit yawe uburyo ikoramo. Ahangaha mu bintu bijyanye n'inzozi mvugamo ibintu byinshi bitandukanye bihanagura ibyinshi wakwibeshyaho ugakeka ko ari ibya roho kandi atari ibya roho. Ahangaha ndashaka gukora la part distincte, donc uruhare rwa cerveau n'uruhare rwa roho bitandukane. Ibishobora kuba provoqué cyangwa bishobora guterwa n'ubwonko cyangwa n'ubuzima umuntu yabayemo bijya ukwabyo, ibishobora guterwa na roho mu mikorere yayo nabyo bijya ukwabyo. Ahangaha niho umuntu ashobora kureba akavuga ati iki ngiki cyabaye cyaturutse kuri cerveau, iki cyabaye cyaturutse kuri roho. Ahangaha niho ushobora kumenya niba wowe ibyo urimo kubamo, ibyo wahuye nabyo ari ibi n'ibi, ukabidefinisa donc ukabisesengura mu buryo bwabyo nyabwo, ukavuga uti ibi ngibi ntabwo ari ubwonko, ntabwo ari imitekerereze, ibi ni roho yabikoze, donc ibi ni ibintu biri spirituel, ni ibintu byo mu buryo bwo mu mwuka, mu gihe ibyakozwe na roho ari itegeko ryatanzwe n'imikorere y'ubwonko. Yego ibyakozwe muri iyo nzira byose, donc roho ifite ibyo itegeka, ubwonko bugashyira mu bikorwa, ariko ntabwo ari ubwonko butegeka ngo roho ishyire mu bikorwa. Hano tugiye kureba analyse des rêves cyangwa se uburyo umuntu yasesengura inzozi. Muri ubu buryo muraza kubonamo ukuntu hariho ibintu bibaho bitewe n'ubuzima umuntu yaciyemo, akajya arota ibintu runaka. Ibi ngibi rero bitandukanye n'imikorere ya roho mu ijoro. Ndagira ngo ibyitwa inzozi bize kujya ukwabyo, hanyuma tuzarebe imikorere ya roho yo ibiteye ite, uyitandukanya ute n'inzozi, uyitandukanya ute n'ibyakubayeho mu buzima biri kugaruka mu nzozi. Ese inzozi roho ikoreramo ni izihe, ziba zimeze zite? Ahangaha murabibona. Hariho aho nshobora kuza gukoresha terime amagambo atari mu kinyarwanda, mbasaba kubyihanganira kuko mu by'ukuri ntabwo nabonye dictionnaire y'ikinyarwanda n'igifaransa isobanura neza ijambo ku ijambo icyo naba nshaka kuvuga, ariko Uwiteka Imana nyir'ingabo nabishaka nzayibona. Alors aho ngaho nzajya mvuga ibintu nabanje no kureba ibisobanuro byabyo ku buryo nzajya mbibaha bikwiye byuzuye. Ahangaha rero uko ndi bugende mvuga inti umuntu kurota bimeze bitya biba bituruka kuri ibi. Ni uburyo bwo kugira ngo murebe ibishobora guturuka mu ndoto, hama tuze kubitandukanya n'ibishobora guturuka ku mikorere ya roho. Ahangaha ni ukwinjira muri la conscience humaine et le subconscient de l'homme. Donc
imimerere y'umuntu mu kubaho kwe, n'imimerere n'imitekerereze ya muntu ihishe nawe ubwe atabasha kwihishurira. Tugiye kureba ubwoko bw'inzozi zitandukanye umuntu arota n'icyo zigenda zisobanura, ariko nyuma noneho ndaza kubijyamo ni deep, mo hasi mu ndiba ducukumbure turebe. Urugero rwa mbere, iyo urota inzozi zerekana ibintu bijyanye no kubyara ziba zimeze zite? Umuntu wazirose atangira avuga ati, wenda urugero, nabonaga ngenda ndetse nabonaga nsa nk'uguruka, ariko muri uko kuguruka nabonaga ndimo nca hagati y'ibibuye binini by'urutare, ariko hakaba harimo umusate. Uwo musate niwo naciyemo, nabanje kuwubamo nk'urimo hagati y'urutare rumwe iburyo, urundi rutare ibumoso, njyewe ndimo hagati. Mu gihe nari nkiri hagati mu rutare numvaga mfite amahoro, ariko nkumva ntashaka gusohokamo. Ati byantwaye umwanya munini ntashaka kureba urumuri aho uwo musate w'urutare wari uri. Ariko noneho muri uko kurota naje kubona ngera hanze, nza kujya kure ya rwa rutare. Ati hanyuma noneho maze kugera hanze naje kubona abantu benshi barimo bazamuka ku rutare nari mpagazeho, barimo bazamuka nabo bashaka gusa nk'abasohokera ahandi muri rwa rutare nasohokeyemo, muri wa musate w'urutare, cyangwa se muri fente. Izi nzozi zavugwaga n'umuntu witwa Ingo w'imyaka 16, bamuvura indwara yitwa enurezi. Niwe wavuze yuko yarose izi nzozi. Izi nzozi icyo zisobanura, muri cya gihe yabonaga ari hagati y'urutare ashaka kubyigana ngo asohoke, ariko akumva mu gihe akiri hagati mu rutare rumukikije iburyo n'ibumoso yari afite sekirite. Ahangaha urutare rusobanura la grande matrice, donc matrice itubyara. Ubutaka nibwo butubyara ku mubiri, byo murabizi, ni nako bwitwa Gaia, cyangwa se la grande matrice, cyangwa se mama wacu ku mubiri. Ibyo ngibyo wenda baza kubyita sakirirego, ariko Uwiteka yaravuze ngo mu gitaka, uwo mubiri wawe niho wavuye, mu gitaka niho uzasubira. Ubutaka rero mu by'ukuri nibwo butubyara. Niyo mpamvu elema zose ziri hano mu isanzure uko ari enye tuzifite no muri twebwe. Niyo mpamvu rero ubutaka bwitwa la grande matrice, cyangwa se inda itubyara, inda nkuru itubyara, nyababyeyi itubyara. Wa muntu mu gihe yarotaga ari hagati y'urutare rumwe iburyo n'ibumoso, ofet ni kwa kundi umwana asohoka mu maguru ya nyina avuka. Igihe aba atarasohoka aba yumva afite amahoro, hanyuma iyo afite n'umutekano. Iyo ari uko asohoka abona urumuri rwo hanze, iyo amaze kwigirayo avuye muri rwa rutare, nibwo asobanukirwa yuko byari ngombwa ko avamo, ariko akabona n'abandi bantu barimo bazamuka muri rwa rutare, ni ukuvuga abandi bavuka. Iyi rero izi ni inzozi zijyanye n'ibyo kubyara, aho urota yari afite ubwoba bwo kuva hagati ya mabuye abiri y'urutare yari amukikije, we ari mu rusate rwayo. Ahangaha ntabwo ari amabuye komuteri, ni urutare runini n'urundi, ariko hagati umusate urimo, wenda nk'umuntu atacishamo n'ukuboko, niho wa wundi yari ari. Akaza gusohokamo rero, akagera hanze agafata forme. Donc aha ni uko byara. Ahangaha umwana wese iyo akivuka, sensation agira, ni ukuvuga mu gihe aba abyiga asohoka,
ni zimwe n'iz'uyu mwana w'umukobwa Ingo yari arimo kurotamo, abona asohoka mu rutare rumusunika asohoka avuka. Mu gihe rero yaragize imyaka 16 yarose bya bindi byamubayeho mu gihe yavukaga. Izi ni inzozi zijyanye n'ibyo umuntu yabayemo. Muri uku kuzirota ntabwo ajya kumbwira ngo urutare ngo biravuga yuko ngo ukikijwe ngo n'Imana, ngo iburyo ngo ukikijwe n'Imana, ngo urutare ngo ni Yesu Kristo. Utangire ibyo by'umuntu mu marangamutima yawe, kuko nibyo uvuga utabizi, utazi niyo biva niyo bijya. Ibi ngibi mvuga ni ibintu ndaza kubaha za reference ku buryo ushobora kugenda. Donc ni ibintu abahanga mwemera kuri iyi si bagiye bemera, bashyizeho donc nibo babishyizeho. Ushobora kugenda nawe ukabisoma ukabona icyo bivuga. Uwitwa Bruno nawe w'imyaka 28 arakavuga ati iteka buri joro nicura inshuro 2 cyangwa 3 ndashikagurika nk'inshuro 2 cyangwa 3. Hanyuma ibintu ndota iteka bimbuza amahoro, nkeka ko bishobora kuba bifite ahantu bihurira n'umwuga nkora. Ati iteka nkunda kubona ibitanda binini cyane bingana nk'umusozi birimo biza byirukanka binsanga. Ati byamara kunyegera nkahita mbura umwuka, nkumva binciye hejuru, nkumva biransikamiye, nkumva binciye hejuru rwose, nkumva biranshwanyaguje ndyamye hasi. Ati hanyuma nkahita nkanguka ibyuya cyandenze. Ariko izi nzozi zifite isano riri indirect n'umwuga wa Bruno. Mu gihe we avuga izi nzozi ntabwo byamushobokeye gusobanura impamvu agira inzozi ziteye ubwoba. Icyo ni kimwe. Ariko mu kwibuka uburyo yabayeho akiri umwana, byaje kumuha ibisobanuro bike cyane nanone ku mpamvu arota izo nzozi, kandi zamumazeho igihe kinini cyane. Mu gihe babajije nyina uburyo Bruno yabayeho wenda mu buzima akimara kuvuka ari umwana, n'ibindi, na nyina ntabwo yabashije gutanga ibisobanuro bihagije. Ariko igihe kimwe Bruno mbere ari ku ishuri yari yarigeze gukora kuri sitasiyo ya essence. Aho ngaho niho yaje kwigira mekanike. Inshuro nyinshi mu gihe yakoraga iyo mekanike yakundaga kuba ari munsi y'imodoka agaramye. Hanyuma kwa kuba ari munsi y'imodoka agaramye, imodoka imuri hejuru arimo ayikanika, byamuteraga cya kintu cyo kumva atsikamirwa. Imodoka ko imuri hejuru ntabwo yumvaga adahumeka neza, yumvaga nubwo ari kwikora ariko ari munsi yayo, ntahumeka neza, ntiyinyagambura uko abishaka, aratsikamiwe. Hanyuma iyo sensation yo kuba hari ikintu kimutsikamira kimukandagiye byavuye aho ngaho, bikangura muri we ikintu cyari cyaramubayeho cy'uko umuntu wari waramubyaje nyina yavuze ukuntu Bruno mu kuvuka umutwe we wari wananiwe guca mu maguru, hanyuma ukavuka ufite malformation uhengamye ukuntu, ariko bagenda bamukorera za massage mu mezi yakurikiye ivuka rye, noneho umutwe we uza kugira forme normale. Mama we ntabwo yari yaributse icyo kintu ngo akivuge. Bruno nawe ntabwo yumvaga aho bituruka, yumvaga yuko rya sano ritaziguye rijyanye n'umurimo Bruno yakoraga byatumaga ashobora gukeka ko
kuba arota ibyo bitanda bimuca hejuru bimutsikamira biterwa na ya modoka yakoraga, ariko mu by'ukuri byari byaravuye yuko mu kuvuka kwe umutwe wari wanananiwe guca mu maguru ya nyina, noneho ukavuka uhengamye. Umwana avuka afite umutwe uhengamye, ariko baza kugenda bawukorera massage, nuko iyo sensation yo kumva yetufa abura umwuka niho yari yaravuye. Aha rero murumva uburyo inzozi umuntu ashobora kurota nyuma y'imyaka 10 n'ingahe cyangwa 20 n'ingahe ari mukuru, aho zishobora kuba zifitanye isano n'imivukire ye. Zikajya zikunda kuza cyane cyane, izo nzozi zikunda kuza zisubiramo. Iteka inzozi zisubiramo, il faut faire attention. Ugomba kuzandika neza, ukazandika ugashaka umuntu ubisobanukiwe, akaguha umwanya, byaba ngombwa ukawishyura, kuko ntabwo aricyo kiba kimubeshejeho, akagusobanurira. Ntabwo mvuze ko ari njyewe bisobanura, barahari, ntihazagire urundeba mu by'inzozi. Traumatisme rero ziterwa nanone, iki gice cya kabiri tugiyeho ni traumatisme ziterwa n'uburyo umwana yabayeho akimara kuvuka mu mikurire ye. Ana w'imyaka 22 ni umunyeshuri. Yagiye muri Norvège hamwe n'abandi bantu b'abanyeshuri bangana. Bamarayo ibyumweru 3 batembera igihugu cya Norvège. Hanyuma rero bitewe n'ukuntu bari bafite amafaranga makeya, twa dufaranga abanyeshuri bagenda bateranya bakasohoka bakagenda, ntica ntikize, ntabwo bashaka kwishyuramo hoteli. Byabaye ngombwa yuko baryama muri tente, donc mu ihema. No kurya bakajya barya mu buryo butari bwiza, rimwe bakarya saa sita bakarekeraho, nimugoroba bakarya utuneke se, cyangwa rimwe bakarya nimugoroba, mu gitondo ntibarye. Nuko igihe kimwe rero bavuye gutembera binjira muri rya hema, ariko Ana uyu nguyu ataha ananiwe, afite n'umuriro mwinshi. Amaze kurya akantu afata, amaze kurya yahise aryama arasinzira. Hanyuma ariko bigeze hagati aza gukanguka avuza induru cyane, avuza akamo ku buryo yavugije induru umuntu ashobora kumva mu ijoro, umusatsi ukamuvaho cyangwa se agasesa urumeza. Ahangaha rero abo bari bari kumwe baramwegera bati bite, ati ndi hehe, bati uri mu ihema riri hehe, bati turano muri Norvège se ni hehe, ati ni igihugu twajemo, twaje gutembera. Baramusobanurira ariko ukabona ntabwo azi aho ari. Yararimo atitira, ubwoba bwamwishe. Ibi bintu ntabwo byari bimubayeho muri rya hema gusa, no mu buzima busanzwe iyo Ana yatahaga ananiwe, kunanirwa byahitaga bimuzanira iki? Umuriro. Ka kariro akaryama, ariko akaza kubyuka avuza induru mu gicuku. Hanyuma Ana byabaye ngombwa ko akonsilita umuntu ushobora kumugira akamaro muri iyo nzira, kugira ngo izo nzozi zimuveho. Yaramaze kumenyekana nk'umuntu uryama byagera mu gicuku akavuza induru cyane. Ibi ngibi byamugizeho ingaruka, kubera yuko nk'abana b'abakobwa bagenzi be batifuzaga korarana nawe. Ana rero yagize ikibazo cy'uko aho yajyaga hose mu buzima, iyo yaryamaga yagiraga ikibazo cyo kuza kuvuza induru nijoro akataka cyane. Hanyuma byaje kuba ngombwa ko yivuza. Ana ahangaha ikibazo cyari kiri komplike cyane. Ana mu kuvuka ise niwe wamuteye iki kibazo.
aho abisobanuriye nyina yuko ibyo bintu bimubaho, bashaka umuti, nyina yaramubwiye ati ariko se ubundi wowe mbere yo kugira ngo uvuze induru ubona iki? Ana aramubwira ati njya kubona nkabona ikintu kirimo kiraza kinsanga kigenda gikora gishushanya inziga imbere y'amaso yanjye, kigashushanya inziga kigashushanya inziga kigashushanya inziga, zikaza ariko zikagenda ziba ntoya, zitangira ari inziga nini zingana nk'uko ngana cyangwa zinduta. Ati hanyuma noneho za nziga zikaza zinyegera ari nako ziba ntoya. Ati kandi uko zigenda zinyegera niko ngenda ngira ubwoba bwinshi. Ati hanyuma nyuma iyo zimaze kuba ntoya zinyegereye cyane ari utuziga dutoya tungana nk'igikoroto, ati numva ikintu kije kinsanga kikenda kunkubita kandi gisakuza cyane. Ati nibwo nkanguka nkavuze, ati nibwo mvuze induru nkahita nkanguka. Nyina yahise amusubiza ati iso iteka namubuzaga gukora ibi bintu. Ibintu byari byaragenze gute? Uyu mubyeyi w'umugabo akana kagifite iminsi mikeya kakandi kabasha kureba amezi angahe, yakundaga kugenda ashushanya ibintu by'ibiziga imbere y'akakana, akereka akana kagakanura, agashushanya inziga nini cyane gutya n'ikiganza, akagenda zigera ntoya akazigira ntoya imbere y'amaso yako, akana kitegereje, hanyuma agahita avugiriza, yavugiriza agahita aza akagakora ku kananwa, akana kagasimbuka kakikanga. Izi nziga yashushanyaga ubwonko bw'umwana bwarazakiraga bukabika, kugeza igihe aza kuvugiriza agahita amukora ku kananwa, umwana akikanga. Umubyeyi akagira ngo ni ibintu byiza arimo arakinisha umwana, cyangwa se urabyumva uko bimeze kose ntabwo yabikoraga mwanze, ahubwo yabikoraga d'une façon maladroite, kwa kundi abantu bakora ibintu mu bujiji bwinshi nuko. Ariko umwana byamugizeho ingaruka zifatika. Umwana muri ya mezi subconscient ye cyangwa na conscience ye byabitse bya bintu. Mu kubibika amaze kugira imyaka 22 nibwo byabashije kwimanifesta, bijya ahagaragara. Noneho atangira yiga muri university, atangira kujya aravuza induru, kandi iteka akabona inziga zirimo ziza zishushanya, uko zamara kuba ntoya hagatazamo ikintu kigashaka kumufata. Uwo ni se wazaga avugiriza muri cya gihe umwana yari mutoya. Umugore akamubwira ati ibyo bintu ushushanya by'inziga n'ibyiki, wagiye uterura umwana ukamusoma ukagera gute? Niki gituma ushushanya izo nziga warangiza ukamusoma umwana akikanga? Ngo iyo kikanze ngo ndabikunda ngo nuko. Ariko umwana byamugeragaho ingaruka. Ahangaha mujye mureba ukuntu ibintu biba ari ibindi. Mwibaze nk'uyu mukobwa yaza kuba yaragize ibyago muri imyaka 22, umubyeyi umwe agapfa nka mama we, na se wenda nyuma agapfa, hanyuma akibaza impamvu arara ashikagurika. Aya makuru ninde yari kuyabwira? Uwo yari kuyabwira se yari kumenya cya kintu cyamubayeho nk'uko nyina yakimubwiye? Ahangaha niho tugenda tubona za cas de névrose zibaho. Umuntu ukabona agira trouble mentale zivuye muri traumatisme de la première enfance, donc za cya gihe akivuka ibyo yakiriye, ibyo yahawe, ubwonko bwarabibitse, amaze gukura burabisohora, ariko bisohoka bifite imbaraga nyinshi cyane ku buryo bimwangiza muri societe. Babyeyi, ibyo mukora abana banyu mujye mwitonda. Umwana amara gukura yagukora ibintu ukavuga yabaye mubi, n'imyuka mibi, n'imyuka yo kwa se, n'imyuka yo kwa nyina, sigiwe nini, mugatangira kandi ni mwebwe mwabikoze. Mujye mwitonda kabisa. Ndavuga n'ibintu byabaye ku mukobwa witwa Claudia w'imyaka 25, wagiraga ubwoba burenze urugero mu mwijima, akenshi bigatuma abyuka cyangwa se ashikagurika, agakanguka yikanga cyane, apfa kuba ari mu mwijima gusa.
icyo gihe rero no ku manywa iyo bwamaraga gucya yumvaga afite ibintu by'isereri byinshi, agahorana n'umunaniro mwinshi cyane mu buriri. Iyo yamaraga kuryama yumvaga umutwe we uremereye atabasha kuwegura. Ikindi yageraga santima yumvaga arwaye indwara ya agoraphobie, donc yaba arimo agenda nko mu mayira ahantu hari inzira zikikijwe n'amazu, twa tuyira duca hagati y'amazu, akagira ubwoba ko nk'inzu ishobora gucikamo kabiri ikamugwira, cyangwa ibiti biri hejuru bishobora gucikamo kabiri bikamugwira, bigahita bimutaba, ubwo bwoba akabuhorana. Ibi ngibi byaje kumutera nervose nyuma y'urupfu rwa mama we. Mama we yapfuye Claudia afite imyaka 22, kandi ntabwo yari kubasha kumusubiza ibyo bintu byamubayeho afite imyaka 25. Hanyuma rero byaje kugenda gute? Byaje kuba ngombwa yuko umuganga wamuvuraga yamubwiye ati, ese iwanyu bakubwiraga yuko wavukiye mu bihe bitaro? Umwana aramubwira ati, bambwiye ko navukiye mu bitaro ibi n'ibyo, mubwira n'izina ryaho. Umuganga wamuvuraga yafashe umwanya aragenda ajya kuri bya bitaro, areba itariki Claudia yavukiyeho, areba umunasi wari wakoze, cyangwa se umubyaza wari wakoze muri iryo joro. Aramumenya, aramubaza ati, umwana wavukiye ahangaha igihe iki n'iki byaje kugenda gute? Wabuze amakuru y'ibyamubayeho? Uwo mubyaza aravuga ati, ndabyibuka nyina w'uwo mwana yamubyariye hano, nyina yari yagize fièvre puerperale. Iyo fièvre puerperale nyina amaze kuyigira, biba ngombwa ko tumwizora n'umwana tumushyira ukwe. Ati, umwana byabaye ngombwa ko ibyumweru 6 bya mbere abimara mu bitaro adashobora guhura na nyina. Ati, uwo mwana muri ibyo byumweru 6 yahoraga arira cyane. Ati, hanyuma noneho igihe kigeze yuko uwo mubyeyi ataha, yatashye afite imbaraga nkeya cyane, atabasha kwita ku mwana nk'uko bikwiye. Ariko noneho n'umwana kubera kurira cyane, yari wa mwana uryama akaba ari aho ngaho ntabashe guhindukiza n'umutwe. Ariko akaba ari wa mwana urira cyane. Ati, kuryo bamwitaga l'enfant qui crie, wa mwana urira cyane uvuza induru. Nyuma nawe ubwe uwo mwana uko yagendaga akura yafashe akamenyero ko kujya avuza induru cyane, akarira cyane avuza induru. Iyi situation déplorable yabaye kuri uyu mubyeyi, akabyara akagira iriya fièvre puerperale, bigatuma umwana ibyumweru 6 aba wenyine na nyina ari ukwe. Hanyuma umwana akabaho nta bushyuhe bwa nyina muri bya byumweru 6, byamuteraga gushishira, imbeho ikamufata, hanyuma haza umwijima, akagira ubwoba kuko nta muntu umuri iruhande, umwijima ugasa nkaho umutsikamiye. Donc niko kwa kunanirwa kuzamura umutwe. Igihe cyose rero yabaga ari mu mwijima yahitaga yumva agize umunaniro, hanyuma gukontorora conscience ye bikamunanira iteka kandi mu ijoro. Za nzu yabonaga zishaka kumugwira cyangwa bya biti, ni abaganga bazaga, iyo bamubazaga n'izo nzu yavugaga ko yabonaga ari inzu z'umweru. Niyo yabaga atembera ku manywa ari mu tuyira, inzu yazibonaga zifite irangi ry'umweru, n'ibiti akabona ngo bisize irangi ry'umweru. Ariko ibyo ni abaganga bazaga muri cya gihe kakana kari konyine nyina arwariye hirya, bazaga bambaye iby'umweru bakamanuka bakamwitegereza, bakitegereza umwana aho ari ku buriri. Amaze gukura byahindutse amazu n'ibiti,
akajya abona bizamugwira kandi byose bifite ibara ry'umweru. Ahangaha rero ni ibintu biba ku mwana mu gihe cye cy'iminsi ya mbere yo kubaho hano ku isi. Noneho uko umwana yagiye akura niko byagiye bikura, aho nyina apfiriye. Claudia yahise nibwo yatangiye kugira izi crise. Kubera iki? Nanone nyina amwambuwe rero cya kintu cyabayeho cy'uko umwana akimara kuvuka yambuwe nyina kubera fièvre peripherale nyina yagize, bya bintu byahise bigaruka. Claudia atangira kongera kujya agira imbeho, atangira kujya atinya umwijima, nuko noneho no kuvuza induru nijoro bihita bizamuka. Kandi byaje bifite imbaraga nyinshi, ariko noneho byazamuwe n'iki? Byazamuwe nuko nyina yari apfuye. Muri kwa gupfa yari yongeye kwamburwa umwana we, ariko bisa nkaho ari iby'igihe kirekire. Cya kintu cyari cyarabayeho cyo kwambura umubyeyi umwana cyari cyaribitse mu mwana, imbeho ikajya imufata wenda ntibanamworose. Abaforomo n'ibiki ukuntu babarangara kwa muganga murabizi, hari abagenda kereka bakeya baba bafite impano yo kwita ku barwayi, naho abandi mujya mubasanga ugasanga ari muri telefoni, akagusuzugura urimo wumva amagara gucika, ukumva wamutsinda aho ngaho. Umwana yagiraga imbeho, yakagera gute, bakaza kumwitaho uko abaganga baje muri turu, imbeho yamwishe, yarayarira, anakuze yaba umwana ukunda kurira. Aho nyina apfiye noneho atangira kujya ashikagurika nijoro, kuzamura umutwe bikamunanira, araremba. Umuganga waje kumutereta, kumuvura, ntabwo mvuga gutereta bya bindi by'ubusambanyi, ndavuga donc quand un patient est en traitement, iyo umurwayi ari en traitement ni ukuvuga ko barimo bamwitaho, banamutereta nyine, bamutereta ariko si ukumutereta by'ubusambanyi, bamutraiter. Donc hano urarwaye, hariya urababara, hano waryamye ute, barimo barakujagajaga kugira ngo barebe ibibazo ufite. Niwe uyu muganga yaje kubwira umwana w'umukobwa ati rero biriya bintu byatewe na mama wawe igihe yari akimara kukubyara, yari arwaye fièvre peripherale, biba ngombwa ko bagushyira ku ruhande, niho watangiye kuvana icyo kintu cy'imbeho ujya ugira, niyo mpamvu watangiye gutinya umwijima. Umwana cya kintu cy'umwijima cy'ubwoba gihita gishira. Amusobanurira n'ukuntu donc yagiraga imbeho n'ibiki byose arabimubwira. Umukobwa ikibazo gihita gikira burundu. Ahangaha bavandimwe, ndagira ngo mubwire yuko akenshi ibintu mubona abana banyu bagira bifite ahantu bituruka, bifite ikibitera. Inzozi zose ntimukajye muzerekeza ngo ubwo ni roho. Ahangaha ndagira ngo nsobanurire abantu bavuga ngo, bambajije bati ese ko batubwiye yuko iyo umuntu arota ari roho iba igenda, kandi ukavuze yuko izi ngizi ari inzozi, bitandukaniye he, bihurira hehe? Aha ndashaka kugira ngo mbabwire yuko hari part nyinshi zitandukanye ziba mu mubiri w'umuntu, hari ibice byinshi bitandukanye biba ku muntu. Ibintu umuntu arota akiryama ntabwo ari byo arota nyuma y'isaha, sibyo arota nyuma y'amasaha 3, sibyo arota mu gicuku, sibyo arota yenda kubyuka. Ahangaha ndagira ngo mbabwire yuko iteka inzozi zo ubwazo zisobanura, zikakubwira niba ibintu umuntu arimo arota bifite ahantu biva. Cyane cyane nk'iyo umuntu akubwiye ati jyewe nkunda kurota ibi bintu, inzozi zikunda kwisubiramo akenshi ziba zifite icyo zishaka kwerekana cy'ikibazo kiri mu muntu, ziba zifite aho ziva, ziba zifite n'icyaziteye. Hanyuma umwanya wa roho mu kugenda muri rya joro tuzawureba ukwawo, ariko ahangaha nagira ngo tubanze turebe ibijyanye n'inzozi ukwabyo, hanyuma n'ibya roho tuzabireba ukwabyo. Hano iburasirazuba ndimo ndahanywera akaji kitwa grenadine, ndayikunda.
uryoherwe. Inzozi, iki gice cya gatatu ni inzozi umuntu arota abona za drago cyangwa ibikoko biteye ubwoba. Umuhungu witwa Wolfgang, mpayinka rero yitanwa n'umuhungu wanjye, nubwo ntakunda mu bazungu ariko umuhungu wanjye namwise Wolfgang kubera yuko kubera impamvu umuhungu w'ikinege keje mu buku ari hara muri Autriche, nawe nyine yitwa Wolfgang. Umuhungu witwa Wolfgang hano yari afite imyaka ine ngaho rero, nawe yari ikinege. Nubwo yari umwana ntabwo yakundaga kujya muri jaride z'abana. Ababyeyi be bitewe n'imyemerere yabo ntabwo bari barigeze bamubwira ibintu bijyanye n'imigani ngo bamucire imigani, bamubwira ibintu by'amateka, ibintu ya migani itera ubwoba abana cyangwa se ituma basinzira, hoya. Bamushyiraga mu buriri, hanyuma bamara kumushyira mu buriri bakamusengera, bakamworosa, bakagenda, bakamuha akabizo, bakagenda. Muri salo yabo ntabwo bemeraga yuko haza ibyo bya televiziyo, barageraga neza kuko birabyangiza abana cyane cyane n'abakuru kandi byarabamaze. Hanyuma rero igihe Wolfgang yaje kumenyera yuko habaho za drago, kumenya ko habayeho za dinozore cyangwa ibiki, ntabwo yamenye icyo bivuga kuko bwari ubwa mbere abyumvishe. Hanyuma rero nk'uko wenda iyo bavuga ibintu bya kera bavuga ukuntu imisozi n'ibibaya byari biteye, ari ibintu biteye amatsiko cyane kandi binini, gigantesque, cyangwa se kumubwira za catastrophe naturelle zabayeho, byose ntabwo yari abizi n'ukuri. Hanyuma rero Wolfgang ibintu byaje kumubaho ni ibintu biteye amatsiko. Akenshi inzozi umuntu arota, abahanga bavuga yuko ari urwibutso rw'ubuzima yabayemo mbere yo kubaho muri ubwo ngubwo arimo. Wolfgang yakundaga kugira ikintu cy'imbeho agakonja. Iyo yabaga arimo kurota yagiraga ikintu cyo kubira ibyuya byinshi cyane. Hanyuma kandi iteka akarota imvura imunyagira. Yarotaga iki rero? Yarotaga ari ahantu mu ishyamba, ariko akaba ari ishyamba ryegeranye cyane ry'inzitane ku buryo habaga harimo umwijima hatabona neza. Ibibabi by'ibiti ndetse n'amashami byari binini cyane ku buryo byakoraga hasi. Noneho mu kugenda muri iryo shyamba akabona atabona neza, noneho akabona akagira gutya ngo akaza kubona hari n'itiyo yayigeraho akayigendaho. Hasi ku butaka habaga hatose, noneho yatiyo akayigendaho ndetse agasa n'uguruka, agatangira kugenda aguruka ava hasi. Nyuma akaza kubona umusozi munini, kandi akumva muri rya shyamba harimo ibikoko byinshi bivuza induru cyangwa bihuma bisakuza nuko. Ariko ibyo bikoko ntabashe kubibona n'amaso kubera ko rya shyamba ryari rifite amashami amanuka agakora hasi. Ryari ishyamba ry'inzitane ku buryo ibirimo udashobora kubibona, habaga ari ku manywa ariko ukabona ricuza umwijima. Noneho muri kwa kubona umusozi imbere ye aravuga ati, mu nzozi ze nyine akavuga ati, mbonye umusozi, reka nkurire mve muri rino shyamba. Umusozi akawurira, yamara kuwurira awugezeho neza, wa musozi ugatangira kunyeganyega. Wa musozi watangira kunyeganyega ugahita uhinduka igikoko kinini gifite n'ibintu bihanda biri ku mugongo. Urumva bigiye muri sansi ya dinosaure, bya bikoko byabaga bifite ibintu ku mugongo. Mu kanwa kaya nyamaswa yari umusozi, ariko umusozi ugahinduka inyamaswa, mu kanwa kayo hakava ibyo urwokotsi nk'uruva muri gari ya moshi, muri locomotive. Hanyuma noneho iyo icyo kinyamaswa cyagendaga
ngo isi yose akumva irimo iratitira, kandi imvura igakomeza ikamunyagira. Iyo yakangukaga rero yabonaga mama we ari hehe, amuri iruhande, arimo amushyiraho igitambaro gitose, kuko yabaga yabize ibyuya byinshi cyane. Ibi ngibi baje gusanga Wolfgang ari ibintu yari yarabayeho mu bundi buzima, mu yandi mashyamba, mu bundi buryo. Ariko iyo mvura yamunyagiraga ari hejuru ku musozi, iyo ntabwo yari yarabayeho, ahubwo cyari cya gitambaro gitose mama we yakundaga kumukozaho. Aha ngaha ndagira ngo murebe ukuntu inzozi zifite ikintu kiri majike gikomeye cyane. Gute? Iyo Wolfgang yabaga atangiye kurota za nzozi, kuko yazirotaga buri gihe, yagiraga gutya akabona nyine ari mu ishyamba, akagenda akabona ntabona neza, akabona yatiyo akayuririraho, akayigendaho, agahita aguruka akagera ku musozi. Yagera ku musozi, umusozi ugatangira kunyeganyega, yakwitegereza neza akabona umusozi uhindutse igikoko. Igikoko gifite amagaragamba ku mugongo niyo afasheho, kandi amagaragamba arahanda, ni ibintu bimeze nk'amahwa. Hanyuma mu kanwa ka cya gikoko harimo harava urwokotsi nk'ubwa gari ya moshi. Noneho imvura igahita igwa. Ni ukuvuga ngo muri cya gihe Wolfgang yabaga afashe kuri bya bigaragamba kuri wa musozi kugira ngo atagwa, yabiraga icyuya, ariko n'imvura igahita igwa. Iyo mvura mbere y'uko igwa yabanzaga gukuba. Ubwo ni mama we urimo ufata serviette agiye kuyishyiraho amazi, hanyuma akazatangira kuyimukozaho, ya mvura ikanyagira nde? Wolfgang. Ahangaha niho icyo bita inzozi zibasha gufata ikintu kigiye kuba. Urugero, niba usinziriye urimo kurota ushikagurika, mama wawe agafata isume akajya kuyishyiraho amazi kugira ngo aza gushyire ku gahanga, abona wabize icyuya cyakurenze. Inzozi zo mu nzira ya roho iba ireba ibibera aho ngaho, roho ifite uko iha conscience ikiza kwinjira muri za nzozi, kikagira ubusobanuro kandi cyo kivuye hanze. Wolfgang yari afite ibyo arota bihuye n'ubuzima bwa mbere y'uko abaho, ariko ya fenomene y'imvura yabagamo, habanzaga kubaho ikirere gisa nabi. Ubwo nyina arimo aragenda, agiye kuri robine gushyira amazi kuri serviette kugira ngo azamuhanagure, hanyuma agatangira kuguta udutonyanga, imvura ikaza kuba nyinshi, agakonja, agahita akanguka. Ni iki cyahaga inzozi ze kuzamo imvura? Kuki imvura yabanzaga gukuba bataramushyiraho ya serviette? Ni ukuvuga ngo ni roho yerekaga za nzozi yuko hagiye kuza ubukonje, kugira ngo nibuza ari mu nzozi atumva ibintu bimuguyeho, akaba yagira ikintu kibi cyane muri we cyo kwikanga. Hanyuma mu nzozi hakabanza kubaho yuko ikirere kijima, imvura igakuba, hanyuma hakabanza hakagwa utujojoba. Ni ukuvuga ngo roho yateguraga conscience ya wa mwana cyangwa subconscious ye, ikayitegurira yuko ikirere gisa nabi. Umubiri wa mwana ugatangira kumva ko hari imbeho, hanyuma imvura igakuba. Imvura yakuba agatangira kugutujojoba dukeya. Ni ukuvuga ngo mu nzozi umwana arimo aramenyerezwa yuko hari imvura igiye kugwa, noneho iranaguye ije ari utujojoba. Yatangira kugwa ari imvura nyinshi, umwana agakanguka ariko adashigutse, ashigukishijwe na ya mvura. Oya, ahubwo yarakangukaga kuko yumvaga anyagiwe nuko, ariko ntashiguke nabi. Ni ukuvuga ahangaha hajemo pare ya roho, mu buryo roho yayoboye za nzozi kugira ngo umwana arengerwe mu nzozi. Nyina yarengeye umwana amukozaho serviette. Roho yantisipye ijya mu mwana, yigiza filimi inyuma, irabanza itegura ikirere gisa nabi, itegura imvura irakuba, udutonyanga turagwa, hanyuma umwana baramuhanagura.
roho yakoze ibi, nyina wa mwana yakoze ibi, umwana yarose ibi, byose bihurije ku kintu kimwe. Kakandi murumva ukuntu karyoshye. Njye karandyoheye, mumbabarire niba ari igihe biryoheye byonyine, ariko ndakeka ko hari n'abandi benshi. Iyi ni ka ya Wolfgang yabayeho igaragaza ibintu nk'ibyo ngibyo, kandi byabayeho inshuro nyinshi no ku bandi. Katurebe rero inzozi. Iki ngiki ni igice kindi cya kane, aho iyo umuntu akunda kurota abantu b'abakecuru b'abarozi cyangwa se abazimu. Ibi ngibi nabyo bifite aho biva. Tugiye kureba nk'urugero rumwe. Aha ngaha ndagira ngo abantu bagende basobanukirwa ibintu bibera mu nzozi, ntibagasobanure inzozi akenshi ngo bazihuze n'imyemerere y'abantu. Ubwo warose ibi byagenze uku, narose ibi bigenda gutya. Oya, hari inzozi ziba créées par le subconscient cyangwa se même la conscience, ariko hariho n'inzozi zifite aho zituruka, ariko hariho n'ibiba bitewe na roho mu mubiri. Akenshi iyo umuntu akunda kurota abona abakecuru b'abarozi, bifite ahantu biva. Kubona ishusho y'umukecuru w'umurozi, haba hari umuntu w'umukecuru ukomeye nabi mu buzima busanzwe, wowe ukabasha kumwidentifiya nka wa murozi ubona mu nzozi. Urugero, turafata urugero rw'umwana witwa Kari w'imyaka 5. Ni akana gakunda guhimbahimba utuntu tw'udukino, ariko kababazwa n'ubusa kandi gakunda kugira ubwoba. Ariko akenshi gakunda kurakazwa n'ubusa bikomeye cyane, kanabwira n'ababyeyi bako nabi. Ni akana bagiye bacira imigani, bakabwira yuko hariho abasorisiyeri, abakecuru b'abarozi, yuko ariko hariho n'abashevariye. Donc anagendera ku bashevariye baza bagatabara umuntu bakamuvana muri babarozi bashaka kumumerera nabi. Umwana urumva azi notion du bien et du mal, donc azi ce qui est bon et mauvais, ko hariho ibintu bibi n'ibyiza. Hanyuma rero ise w'uyu mwana akunda kuba atari mu rugo. Afite kampani akorera, kandi iyo kampani ituma ajya kuyivuganira hirya no hino. Mu rugo iwabo umwana uburere bwe buri hagati ya nyina wa se w'umwana, donc nyirakuru w'umwana hamwe na nyina w'umwana ubwe ku giti cye. Hanyuma nyirakuru w'uyu mwana ni umukecuru wabonye pansiyo ye, ariko ni umuntu ukanga famiye yose. Ni umuntu ushaka kuvuga ntihagire undi uvuga, ku buryo n'umukazana we yacecetse. Urumva ni ikibazo gihari. Hari umukecuru uri aho ngaho afata pansiyo. Iyo pansiyo ni nayo itunze uwo muryango urebye, kuko udufaranga ise wa Kari akorera ni dukeya. Ni yaje rero aza nyuma y'igihe runaka atari mu rugo, udufaranga twa mukecuru ugasanga nitwo bakoresha mu guhaha, mu kwishyurira amashanyarazi, mu kugira gute. Donc ni ikibi cyangombwa kiri aho ngaho. Uwo mukecuru abwira nabi umukazana we, abwira nabi n'umwuzukuru we. Uyu mukecuru ukuntu ateye, ni wa mukecuru uvuga ngo ibiryo ugaburiwe ugomba kubirya ukabimara, nta bindi. Hanyuma iyo Kari aje ku meza, nyirakuru araza akamugaburira ibiryo, akabizana akabishyira ku meza. Ubundi agafata agakoni akajya hariya akamubwira ati ngaho urya. Umwana bya biryo abirya atabishaka, abirya bitamuryoheye, hanyuma bikaza gutuma hari aho byamunanira, umukecuru agashaka kumukubita. Umukazana we akaza akegera umukecuru akamubwira ati ariko buriya
ati ibiryo duteka hari igihe bimwe biryohera umwana, hari igihe ibindi bitamuryohera, niyo mpamvu ubona hari igihe bimwe bimunanira n'iki n'iki, akagerageza kugoragoza ngo arebe yuko yakumvikana na mukecuru, ariko mukecuru wapi, ntashoboka, ntafatika. Ahangaha rero bitera iki? Wa mwana arya ku mbaraga, wa mukecuru ni wundi uvuga ngo on mange ce qui est servi, umuntu arya ibyo yahawe. Uyu Karl ni umwana wa mbere w'umuryango ubyaye, ise ntahari ngo ashyire ibintu mu buryo, anakarome nyina, umukecuru niwe wabaye nyir'urugo. Rero uyu mwana iteka, uyu mwana iyo aryamye arota arimo akina muri jaride nziza cyane. Iyo jaride ikaba irimo indabo nyinshi kandi nziza. Mu kanya gato yajya kubona akabona umukecuru w'umurozi araje, agahita aseka cya gitwenge giteye ubwoba, hanyuma agahita ahagarara imbere ya Kari akamubwira ngo soroma urwo rurabo. Umwana akarusoroma ngo ngaho rurye. Umwana akareba ururabo, akareba ukuntu agiye kurya ururabo, muri izo nzozi akabona mama we araje aramubwira ati Kari, ati urwo rurabo ntururye. Yamubuza, muri uwo mwanya ngo hagahita haza abakecuru benshi b'abarozi, bakirukana Kari hamwe na nyina we, hamwe n'abandi bantu ngo bava aho ngaho, ndetse bakanabakurikirana bashaka kubagirira nabi. Hakaba harimo umukecuru umwe munini w'umurozi ngo uba ameze nabi cyane, akaza ashaka kumerera nabi abantu bose, abantu bakirukanka bagakwirwa imishwaro, ariko cyane cyane Kari na nyina aribo arimo yibandaho ashaka kubamerera nabi cyane. Abandi bantu bose bakabasha kwirukanka, ariko agahora ashaka gufata muri izo nzozi Kari na nyina birukanka, akajya abagera amajanja yenda kubafata. Hanyuma bikaza kurangira wa mukecuru asitaye akagwa muri za ndabo, bakabona uko bamutoroka. Ahangaha rero uyu mwana ikintu cyari cyaramubayeho ni iki? Ni umwana kuba ari mu muryango, ise ntahari, nyirakuru niwe ubatunze. Mu migani umwana yaciriwe abarozi, abakecuru b'abarozi n'ibisaza by'ibirozi, conscience y'umwana ifata wa mukecuru umugaburira ku mbaraga anamukubita, imufata nk'umurozi. Noneho rero kwa kurota umukecuru aza w'umurozi akarire ngo soroma ururabo ururye, ni kwa kundi wa mukecuru niyo yatetse ibiryo bibishye abizana imbere ya Kari akamubwira ngo umuntu arya ibyo yahawe, birye kandi ubimare. Umwana akabirya wenda yumva bibishye, swati birimo n'umunyu mwinshi, swati yarimo urusenda, swati ntibihiye neza, swati n'ibiryo bibishye gusa n'umwana adakunda, akamutegeka kubirya ku ngufu. Aha niho wa mwana arota akabona haza igikecuru cy'ikigome cy'ikirozi kikamubwira ngo nasorome ururabo ngo kandi arurye. Hahandi nyina agerageza kugoragoza avuga ati yarya umwana ibiryo bitamuryoheye, wamureka nta kibazo. Niho hahandi nyina yenterevena akabwira Kari ati urwo rurabo wirusoroma kandi ntururye. Noneho rero umujinya wa mukecuru agira akavuga amagambo menshi n'iki, niyo sembore y'ababarozi kazi bandi bahita baza bakirukankana Kari na nyina n'abandi bantu bose bakabirukankana. Ahangaha murumva yuko ni ibintu biriho muri vie courante, donc mu buzima umwana arimo yatangiye kurota ibintu biri mu buzima arimo icyo gihe. Ahangaha nibyo njya mvuga, ushobora guhura n'umuntu akakubwira ati jyewe ndaryama ariko iteka mfite ibintu ndota ku buryo mpubuka ku gitanda nkikubita hasi.
wasubira inyuma wakwinjira mu buzima bwe ugasanga umuntu yahuye n'ikibazo kimeze gutya na gutya, wamubwira uti bituruka ku kibazo iki n'iki, cya kintu kigahita gikira nta muti umuhaye, nta ki. Hama rero ahangaha iyo ugiye nko muri bya bigo bitereta indwara zo mu mutwe, babonamo schizophrenie, babonamo hallucination visuelle cyangwa auditive, babonamo anxiété, nuko bakagukubita za feneriga, nuko ugatangira unywa garama nkeya, ejo ukagira dependance ugatangira kunywa nyinshi, ukaba utasinzira utabinyweye, donc ubwonko bakabwabrutisa, donc bakabuhindura ikishushungwe ku buryo utarota, nuko ukavuga ngo wakize. No, baguhinduye igishushungwe, uburyo bagombaga gukira n'ubundi. Ariko nk'aha ngaha iyi systeme abaganga bamwe na bamwe bakoresha yo kuvura, babanje kwinjira muri bagakoresha science ya parapsychologie, irafasha cyane umuntu agakira atagombye kunywa ayo manjwe y'ibinini by'ibiyobyabwenge. Ahangaha rero bavandimwe, inzozi umuntu agira zishobora kubaho mu gihe arimo asubisana bya bintu. Umugabo wawe niba aginjira agatangira kugutuka, uri buryame ubone inka ikwirukankana ishaka kukwica, uzajya uhora uyirota, ubone n'inka usanzwe uzi ihora ishaka kukwica. Ni ibintu byinshi bitandukanye. Ubuzima umuntu abamo buba buteye agahinda. Turebe ibijyanye n'inzozi umuntu ashobora kurota zitewe cyangwa se ziturutse muri incarnation cyangwa reincarnation. Bwa buzima umuntu aba yarabayemo, uburyo bushobora kugaruka. Akazagira inzozi donc zimubwira uwo yabayeho mu buzima bushize, kandi baverifiya bagasanga nibyo. Ahangaha tugiye kureba ubushakashatsi bwakozwe n'umuhanga witwa Ian Stevenson, yanditse n'igitabo cyabyo narabibabwiye, aho yabashije gutereta ka z'abantu bagera kuri 600 cyangwa ka 600 z'abantu batandukanye zetablisa ko reincarnation ibaho koko. Ahangaha ni uburyo noneho ya reincarnation yigaragaza mu nzozi umuntu arota. Ahangaha nibyo umuntu ajya avuga nyine, abantu bakavuga ngo umuntu n'umusataniste. Ça c'est bien, iyo babivuga umenya ko donc tu travailles. Ni byiza cyane, j'aime ça, niyo mpamvu ntanabisubiza. Mu 1950 hari akana kishwe n'iseru kari gafite imyaka 10 kitwaga Jane. Ise yitwaga Boranati Jane. Babaga mu mujyi witwa Kosikalan, ni umujyi uri hafi, ni umujyi uri mu ntara ya Uttar Pradesh mu Buhindi. Aho muri Uttar Pradesh, umujyi akaje karimo gatoya kitwa Kosikalan, hari hatuyemo donc umuryango w'umugabo witwa Boranati Jane. Umwana wabo Jane yapfuye afite imyaka 10 yishwe n'iseru. Mbere yo gupfa, umunsi yapfiriyeho yabanje kugira inzozi nyinshi umunsi umwe. Uko asinziriye akarota akabivuga, uko asinziriye akarota akabivuga. Mama we wari wicaye iruhande rwe, umwana yaramubwiye ngo erega, umwana doko yararyamye ararota, akangutse aramubwira ati erega ntabwo uri mama, ubu ngubu ngiye kujya guhura na mama. Hanyuma iyo yavugaga ngo ubu ngubu ngiye kujya guhura na mama, yerekanaga umujyi wari uri hakurya y'iwabo. Nkuko waba uryamye donc wenda urugero uryamye ahangaha i Kayonza, hanyuma
ukavuga uti ngiye kujya kureba mama, ngiye kujya guhura nawe hariya, werekana i Rwamagana. Yabibwiye inshuro nyinshi mama we uwo munsi uwo mwana ari bupfe, donc yarasinziraga, yakanguka ateregama ati ntabwo uri mama buriya, ati ngiye kujya guhura na mama, ati tugiye kujya guhura hariya, akamwereka wa mujyi. Mu kwezi kwa munani k'umwaka ukurikiyeho ibintu byabaye ni ibiki? Umugore w'umuntu witwa Bridjar Vrashnai wo mu mujyi wa Chihata yabyaye umwana w'umuhungu amwita Prakash. Aha ngaha ngo mbabwire yuko Jane wa mwana uwo munsi yarapfuye, ariko uwo munsi yakunze kubwira nyina ngo ntabwo uri mama, ngiye kujya kureba mama hariya muri uriya mujyi. Umwana arapfa birarangira. Mu mwaka wakurikiyeho, s'il vous plaît, mu mwaka wakurikiyeho umugore w'umugabo witwa Bridjar Vrashnai babaga mu mujyi wa Chihata yabyaye umwana w'umuhungu amwita Prakash. Uwo mwana amaze kugira imyaka 4 n'igice yararyamaga, byagera mu gicuku akarota agenda, hanyuma akagenda agafungura umuryango mu nzu, barasinziriye ntibabizi, bajya kumva bakumva umuntu afunguye umuryango. Igihe kimwe yaragiye afungura umuryango, agenda, ubwo arasinziriye ko akunda umuntu arota agenda, aragenda agera mu muhanda. Ageze mu muhanda umuntu umwe arabibona ko uwo mwana ari kurota agenda, aramuhagarika. Yari afite imyaka 4 n'igice. Aramuhagarika aramubwira ati urimo urajya hehe muri iki gicuku wa mwana we? Undi aramubwira ati jyewe nitwa Nirimari, ati kandi ndashaka gutaha mu rugo muri uriya mujyi witwa Kosikala. Ati wacu ni Kosikala, ni hariya, ati niho ndimo ushaka kujya. Hanyuma bamugarura mu rugo. Ababyeyi bibaza umwana kuki arimo arota, akarota ashaka kujya hehe? Kosikala. Barabyandika, baraceceka. Prakash agize imyaka 5 yibutse nta kujijinganya yuko yari yarabayeho afite izina ryitwa Nirimari. Hanyuma abibwira ababyeyi be, baza gufata urugendo, bamujyana ahantu bavurira abana, bamwicaza ku kintu cya balansoire, hanyuma batangira kukizengurutsa muri sens contraire y'inshinge z'isaha. Buriya isaha ifite ikintu imara mu buzima bw'abantu. Ibintu bigenda muri sens y'urushinge rw'isaha biba bigenda mu buryo buri normal, hanyuma ibintu bigenda muri sens contraire noneho bisubira inyuma muri sens itandukanye inshinge z'isaha zigendamo. Ahangaha ni donc processus y'ikintu cyakorwaga cyagendaga ukuntu iba ihindukijwe. Aha bashakaga kumukuramo gukomeza gutekereza yuko yitwa Nirimari, kandi areke no gutekereza ko ashaka kujya muri uwo mujyi wa Kosikala. Nyina ndetse byageze aho azajya kubita uyu mwana iyo yabaga amubwiye izo nzozi, ati ndashaka kujya hariya, niho iwacu, Kosikala niho iwacu. Hashize igihe byabaye nk'ibituza, Prakash amera nk'uwibagiwe bya bindi yajyaga arota, ndetse asa nk'aho yibagiwe n'izina rya Nirimari, ndetse ntiyongera no kuvuga yuko ashaka gusubira iwabo muri Kosikala. Iyi ni imwe muri raporo uyu umuprofeseri, ni imwe muri za raporo 600 cyangwa se za ka 600 Profeseri Ian Stevenson
wa mushesheri wa mushakashatsi w'umunyamerika wo muri universite ya Charlottesville yabashije kwegeranya zigaragaza reincarnation uko ibaho. Stevenson, uyu Professor Stevenson yabashije kubona yuko abantu ibi bintu bibaho bakunda kwibuka aho babaye cyane cyane ku myaka 5 kuzamura, ariko bidakunda kurenga ku myaka 9 cyangwa ku myaka 10. Raporo yazikoze mu bihugu byinshi bitandukanye byo ku isi. Uyu Professor Ian Stevenson yaje kumva ka y'uyu mwana igihe yari ari mu Buhinde, ajya kureba iyi ka ya Jane mu mujyi wa Kosikarani, ajya no kureba ibyakurikira umwaka utaha ahangaha Prakash muri Chihata. Mu bintu bifatika yaje kubona yuko uyu mwana Jane ari we waje kuvukira muri wa mujyi wo hirya y'iwabo. Mu bintu bifatika donc yaje kubona ko uyu mwana wari waravukiye muri Kosikarani ari we waje kuvuka mu kwezi kwa 8 k'umwaka ukurikiye, wari wavukiye mu mujyi wa Chihata, ari umuhungu bakamwita Prakash. Aho amariye kubona wa wundi Prakash mu myaka ye nanone 4, yasanze uyu mwana yibuka neza aho yavukiye ku buryo bamujyanye akabereka hahandi muri Kosikarani aho yabaga yitwa Jane, muri ya ntara ya Uttar Pradesh mu Buhinde. Ni naho nyina yavuze uburyo uyu mwana nyine mu gihe cyo gupfa yamubwiye ko agiye kureba nyina uba muri Chihata. Hama wa mwana yamara kuhavukira umwaka ukurikiyeho, yamara kugira imyaka 4 agashaka gusubira Kosikarani nanone gushaka yo nyina. Mu kwamusubiza basanze inzu ayizi nta wabayoboye, basanze icyumba yaryamagamo yaragiye arakerekana, anakibona wa mukecuru watakaje umwana we witwaga Jane yarababwiye ngo dore mama nguriyo. Hanyuma ubwo mwambwira ibyo bintu ibyo ari byo, niba kwemera reincarnation binaniranye, ariko nk'ibyo ngibi nk'uyu mushakashatsi w'umunyamerika yarabikoze kandi yemeza ko ari reincarnation ifatika. Muri bwa bushakashatsi Ian Stevenson yakoze mu majyepfo y'Iburasirazuba bwa Alaska, mu ba Indiye bakunda kwitwa bo bitwa Tlingit cyangwa Tlingit, je sais pas, yarebye ka y'umwana w'umuhungu witwa Jimmy Stevenson wabaga mu mujyi wa Sitka. Jimmy Stevenson afite imyaka 2 yakundaga kuvuga izina ryitwa John Sisco, kandi uyu John Sisco ni nyirarume, yari musaza wa nyina. Uyu John Sisco yari yarabayeho muri lokalite mu kantu k'umujyi gato yakitwaga Krukwani. Ni ahantu mu birometero byinshi uvuye iwabo waho, donc uvuye mu mujyi wa Sitka aho uyu mwana yabaga Stevenson Jimmy. Hanyuma uyu Sisco musaza wa nyina yari umuntu w'umusinzi cyane. Hanyuma ibyaje kumubaho uyu Sisco yari yarafashe ubwato aza kujyana n'abadamu 2 bafata inzira yerekeza inyanja. Baragenda hashize amasaha menshi bagiye nk'amasaha agera ku 8-9, baje gusanga bwa bwato bwarohamye
babona n'imirambo ibiri y'aba bagore, ariko umurambo wa Sisqo ntibawubona. Mushiki we ari we nyina nyine wa Jimmy Stevenson yavugaga yuko yakekaga yuko ba bagore bajyanye na Sisqo bageze mu nyanja hagati bakaba baramwishe, bitewe n'ishyari wenda bamurwanira. Urumva umugabo nawe wafashe abagore babiri akajya kubikorera, akajya kubajyana, wenda bombi ari amahabara ye, bagera mu nyanja bakabyenga iminyagara bigatemeramo ngayo nguko. Ariko uwo mushiki we yakekaga ko abagore bamwishe, hanyuma mu kurwana wenda ubwato bukaza kugira ikibazo bukarohama, ariko yakekaga ko bamwishe. Gusa icyaje kugaragara ni uko ubwato bwaje kurohama, bakabusanga burohama iruhande ku mwaro w'inyanja, bahasanga n'imirambo ibiri y'aba bagore, ariko uwa Sisqo ntabwo bigeze babubona. Hanyuma uyu mwana Jimmy mu kuvuka yari afite inkovu enye munsi y'umukondo. Hanyuma uyu mushakashatsi Profeseri Ian Stevenson yitegereje uyu mwana Jimmy, tugera amaze kugira imyaka 9, yasanze izo nkovu ari nshyashya cyane, zigaragaza ko muri cya gihe apimye izo nkovu byagaragaye ko izo nkovu zabayeho muri cya gihe Sisqo yapfaga, yaburaga, kandi bikagaragara yuko izo nkovu zatewe n'ibintu bimeze nk'amabuye bamuteye mu nda. Ahangaha yabashije kwetabiriza muri recherche ze yuko uyu mwana Jimmy wavutse yari wa mugabo Sisqo wari warapfuye mbere yuko uyu mwana avuka. Izi raporo z'uyu mugabo Ian Stevenson ni umushakashatsi w'umunyamerika, zirahari, muzashyire muri Google muguguringe, muzabibona, muzabonamo ibintu byinshi cyane. Abantu bashaka gusoma ibintu bijyanye na reincarnation, uyu mugabo Ian Stevenson yakoze akazi gakomeye cyane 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 cyane. N'umwe mu bantu bakoze umurimo mwiza cyane wo gukangura abantu bakamenya ukuri. Iteka iyo umuntu avuze ibintu bijyanye na reincarnation bitsikamirwa cyane n'imyigishirize y'amadini, ariko wareba no mu bitabo ayo madini yitwaza usangamo za reincarnation. Hari imirongo imwe n'imwe yo muri Bibiliya no mu bindi bitabo bya Korani no mu bindi nzagenda nerekana mu nyigisho zigiye kuza, bigaragaza yuko za Bibiliya nazo ubwazo zemera reincarnation, ariko twebwe abari muri amadini ntituyemere. Donc ibintu byose biri imbere yacu, ntidusoma, niyo dusomye ntitumenya, niyo tumenye ntidukurikiza, niyo dukurikiye dushatse kubikurikiza turavuga bazavuga ngo iki nituva muri ibi, bazavuga ngo iki nguko uko dupfa, uko abirabura tugiye nabi. Iyi nika ya reincarnation, ahangaha nika ebyiri uyu mugabo w'umushakashatsi Ian Stevenson yabashije kwetabiriza, imwe mu Bihinde n'ahandi ahangaha haruguru mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Alaska. Izi nika ebyiri zonyine mvuzeho, we yabashije gukurikiranya ka 600 za reincarnation zifatika na siyansi yemera kugeza ubu ngubu. Rero turaza gukomeza mu kindi kiganiro tuvuga ku moko y'inzozi n'uburyo umenya icyo avuga. Ibi biganiro bizakurikirana ari byinshi, iki ngiki kigize isaha n'iminota irenga n'iminota 24 cyangwa 5. Sinshaka gutsikamiza abantu ibiganiro birebire cyane. Iki ni kimwe mu kinyuzemo, hanyuma ndaza gukurikizaho ikindi gutyo. Uwiteka abarinde.